Basi mbabarira, ariko tuzicara tuganire birambuye. Ntabwo ari ngombwa ko tuganira hano kwa Rugema. Ahubwo se mbabara, umbwize ukuri, kubera icyo uri hano koko? Ubu koko nibyo wahisemo? Bibagiwe, utinyuka ukambaza kuko ndi hano? Ahandi ni iwanjye. Ma, hano hantu ni abagome. Twifuza kugucyura, ma. Ma, hano hantu Inde? ni abagome. Mbabarira, uze dutahe tujye kubana basi mu rugo. Njyewe? Ni ukuri kw'Imana. Aha ni abagome. Ni Cyaba ari abagome, igitekerezo ma. cyiza. Urashaka ko baguhemukira kurenza uko bakugize? Umva nshuti yanjye, hano ndi ni iwanjye, mfite uburenganzira bwo kuhaba, kandi nta n'umuntu uzigera nkozaho n'urwara uru. Icyo tudakeneye ni ukuba uri kumwe na Nyirantambara na ba Rugema na ba Sina Fabiola. Nyirantambara, nta muntu wa hano muzima uhari pe. Ma, ntabwo ntekanye kumva ngo uri hano kwa Rugema. Rugema ni inyamaswa. Ejo n'ejo bundi bakugirira Ibyo nabi. yagukoreye urabizi. None yibaze ko uramwiyegereje umunsi ku wundi, ari kukureba. Ma, wangiriye impuhwe ko kukaza Twemerere tugasubirana. tube turi kumwe. Ariko iribagiwe, ubundi ahantu ushaka kunjyana ni? Cyusa, watinyutse ugaruka hano, nta soni? Ruge. Bitiribagiye. Ako Ruge, nta munsi Vugira uruhande rwanjye. wacisha Winigera bugufi. cyane. Nakicisha bugufi iki se? Uje gutwara nyoko? Ibyawe ni intambara. Okay, niba uje gutwara mama wawe, nabafasha Aje nkabayerekeza. gutwara nde? Niba baje kugutwara, ndabona yitwaje n'uyu musore, twagufasha tukaguherekeza, nta kibazo. Ese ni uko wirirwa ugaragura mama? Bakantwara, bakanjyana, Rugema ugasigara hano. Iribagiwe, tugendesha, Rugema asigare mu nzu ze yubatse yavunikiye. Nta n'umunsi n'umwe uzijya, nta n'umunsi wakibura buryo we, nta n'umunsi n'umwe uzigera unyirukana hano. Rugema tuzahapfanira niba na ngombwa. Mama. Ariko se sigaho utarwana imbere y'abana. Mama. Ushobora kurwana n'imbere y'abana? Matuza. Cyusa, ntabwo ari uko usanzwe meze, ntabwo ari uko usanzwe ndi. Si umukwe wawe. Yampinduye mbi, isi yampinduye mbi. Niyo mpamvu nakubwiye ngo wirinde utaza mu banzi banjye ari burebe iki kintu ureba ahangaha imbere yawe. Ariko ntabwo ndi ikintu. Bivuze neza, ni Nabwiye ko ikintu. tuzabikemura ngo iki? Mugende niba mutangiye ibyo ngiye, niba adashaka kugenda, ariko mwiza kongera ibisebe mu bindi. Ngaha nimugende, nimugende. Ruge. Rugema, reba ndi rukirukana. Ruge, mu byo witondera, witondere mama, witondere mama. Ako nta kintu Utaza yabaye. gukora amafuti akiyongera ku bindi byaha uzi neza nzi nicaranye. Okay, niba ufite impungenge za mama wawe yuko hari ikibazo yaba, kwa ko n'iminsi amaze aha ngaha umusanze ari mutaraga ameze neza, sibyo? Ndakuzi, ndakuzi. Wamutwara kugira ngo azagire gute? Ariko ubundi wamugana arajya he ko yicaye mu Bakunzi b'inzira y'umusanda, bashuje umwerere hose, mwamajije kubona ko ahangaha mama Iribagiza yarakenye. Mwamajije kubona ko mama Iribagiza nta bintu by'imikino. Ngira ngo ubonye ko mama Iribagiza akubise Rugemwa imbago nziza cyane, ababwira ati: "Ahangaha ni mu rugo rwanjye." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kangahe ari benshi musiganye amatsiko, ndetse musige mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, dore ko ahangaha uwo bita Rugemwa yaratangiye kubwira mama Iribagiza ndetse na Iribagiza ati: "Ndagira ngo mumvire ahangaha mugende mbashe no kuba nabaherekeza." Gusa nka mama Iribagiza nta mikino, mama Iribagiza yahise akubita imbago nziza cyane Rugemwa. Ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira mama Iribagiza, kuko ahangaha muri kubona ko mama Iribagiza nta bintu by'imikino, kandi mama Iribagiza afite gahunda yo kuba yashyira hasi Rugemwa. Kandi mama Iribagiza yabwiye Rugemwa ati: "Uko byagenda kose, ahangaha nzahava ndi umurambo cyangwa wowe wapfuye." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kangahe ibintu bigiye kuba byagenda noneho ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane? Rero ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira mama Iribagiza, kuko ndabizi ko ari benshi mwishimiye mama Iribagiza, kandi mukunze uburyo mama Iribagiza nta bwoba, ndetse mama Iribagiza ashaka kuba yashyira Rugemwa hasi. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko muri kubona ko ino filime yacu iri kugenda igira iryoshye cyane, kandi iri kugenda igaragaza ko iri kugenda igana ku musozo? Ese noneho bizagenda gute Rugemwa nagera mu rukiko? Ibyo bizagenda gute Rugemwa? Ibyo bizarangira gute, ko muri kubona ko ahangaha Rugemwa nawe afite ubwoba, kandi Rugemwa ari kwibaza ukuntu bizamugendekera, cyane yuko Rugemwa azi neza yuko ibyaha byose bari kumurega byose azi neza yuko yabikoze, nubwo ari kubihakana. Gusa arabizi neza yuko ibyaha byose bafite ibimenyetso, kandi dogiteri yavuze ko afite ibimenyetso byose byatuma Rugemwa ajyanwa muri gereza. Ese bizagenda gute Rugemwa najya muri gereza? Ese Rugemwa uri kumva akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Ntushobora kujya muri comment ukatubwira imyaka wumva wakatira Rugemwa, cyangwa nimba akwiye igihano cya burundu, ukajya muri comment ukatubwira koko nimba wumva Rugemwa akwiye kuba yahabwa igihano cya burundu, kuko murabizi neza yuko Rugemwa ari umugome, kandi murabizi neza yuko Rugemwa ari umwicanyi mubi cyane. Ese Rugemwa azafungwa, Fabiola asigare nawe? Nicyo kintu. kintu uhora wibaza, kandi nawe nicyo kintu ufitiye amatsiko wibaza ati: "Se Rugemwa nafungwa, Fabiola azasigara?" Se Fabiola nawe ko tuzi ko ari umugome, kandi tuzi no ko yuko Fabiola ibintu byose Rugemwa yagiye akora, ndetse imigambi mibi yose Rugemwa yagiye akora, ndetse n'ubugome bwose bagiye bakora, ko ari Fabiola wagiye ubaha ibitekerezo. Ese Rugemwa, Fabiola wazabasha kuba yasigara? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kubona kumara amatsiko, kandi ngiye kuba nakubwira igiye kuba byakora icyo byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Njye mugiye kubana nyita Tig Blaze, tugiye kuba twaganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, tureba ibigiye kuba byakora icyo byose, dore ko ari benshi mwaba mwasigaye mwibaza ibibazo byinshi, ndetse mwasigaye mwibaza niba koko aha ngo bita Emile ibyo bizarangira neza, ndetse Emile azabasha kuba yakanguka, dore ko mwabonye ko aha ngo bita Emile ibintu bitameze neza. Mwabonye ko aha ngo bita Emile yarashwe. Ese bizagenda gute? Emile azabasha kuba yakira, ko twabonye ko Kamarade ari kumushaka, ndetse Kamarade akomeje kwibaza aho Emile yagiye? Ese bizagenda gute? Kanga muri kubona yuko ibintu bikomeje kuba byagorana cyane, ko muri kubona kanga ibintu bikomeje kuba byakomera cyane. Bizagenda gute? Ese Emile ari bwaze kubasha gukira? Ese ko tubonye ko ngo bita Anita ari muri koma, bizagenda gute? Ese Anita nakanguka azabasha kuba yakongera guhura na Emile? Dore ko twabonye ko ngo bita Are yavuze ati: "Ngiye kuba nashaka ukuntu nsezerana na Anita ari kwa muganga, ku buryo Anita azakanguka mpita mujyana tukajya kwibana mu Bwongereza." Ese noneho bizagenda gute? Ino migambi ya Ari izabasha kuba yacamo? Ibintu arari gupanga byo kuba yafata Anita asinzire, cyangwa agafatirana Anita agahita asezerana nawe ku murenge, bizabasha kuba byakunda? Aha dore ko yabibwiye Fabiola ndetse na Rugema, bagahita bagira ubwoba, ndetse Fabiola akavuga ati: "Nimba ari ibyo ngibyo ushaka kuba watanga ruswa, njye amaboko ndayamanitse." Ese noneho bigiye kuba byagira bite, ko mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi mugiye kubona ko na Rugema nawe agiye kuba yajyanwa mu rukiko, akajya guhanirwa ibyaha byose yakoze? Aha dore ko navuge ko ahangaha Rugema nawe afite ubwoba, kandi muri kubona ko Rugema nawe byamucanze. Rugema ari kwibaza ikizakurikiraho nagera mu rukiko. Ese bizagenda gute? Mama Iribagiza azabasha kuba yakorera icyo Rugema? Noneho kanga ibintu bigiye kuba byajya, ko muri kubona ko aho ngaho bita mama Iribagiza afite umujinya, ndetse mama Iribagiza yatangiye kubona ko Cyusa ari kubeshya Iribagiza. Ngira ngo mubonye ko aho ngaho mama Cyusa akimara kubona ko Iribagiza atwite, yahise abwira Cyusa ati: "Umwana wanjye wamukoreye ibiki? Umwana wanjye wamuteye inda?" Ugahita ubona ko aha ngaha mama Iribagiza yahise arakara, ndetse mama Iribagiza yagize umujinya mubi cyane, ndetse mama Iribagiza yahise atangira gutonganya Cyusa cyane, akamubwira ati: "Ubu ngubu ugiye kuba wakanga umwana wanjye, ugiye kuba wababaza umwana wanjye." Ese bizagenda gute? Kango bita Cyusa avuze ati: "Sinzigera mbabaza Iribagiza." Gusa twese turabizi neza yuko aha ngaha bita Cyusa yatangiye ubwo kubabaza Iribagiza, kandi mwatangiye kubona ko Cyusa yatangiye guhaga Iribagiza, ku buryo Cyusa atangiye kwiteretera abandi bakobwa. Ngira mwabonye imico ya Cyusa, ndetse n'uburyo Cyusa atangiye kwitwara kuri Iribagiza. Ese bizagenda gute mama Iribagiza naramuka amenye yuko Cyusa ashaka kuba yata Iribagiza, ndetse Cyusa ashaka kuba yakwanga Iribagiza kandi yaramuteye inda? Bizagenda bite? Kanga noneho ibintu bigiye kuryoha, noneho kanga ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Ese noneho Emile w'ibyo bizagenda gute? Emile azabasha kuba yakanguka ari muzima? Aha dore ko mwabonye kwanga ibya Emile nabyo bitoroshye. Mwabonye kwanga bita Emile bamurashe kandi Emile akiri muzima, dore ko hano twamaze no kubona ko Are azi yuko yishe Emile. Gusa tubonye ko Emile ari muzima, kandi tubonye ko Emile nta kintu yabaye. Ese bizagenda gute? Bizarangira gute? Akari benshi mufite amatsiko, ndetse kari benshi mukomeje kwibaza ukuntu ibya Emile bizagenda, ndetse benshi mukomeje kwibaza koko nimba Emile yarapfuye bizagenda gute. Kanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ko ino filime yacu igiye kuba yagera igihe cyane. No kubona kango bita Isimbi nawe ibintu bitoroshye, ngo amashije kubona ko bita Isimbi nawe akomeje gutekereza uburyo bizagenda, ndetse ahangaha ubita Isimbi afite ubwoba bwinshi cyane cyane yuko bamubwiye ko umugabo w'ahangaha ari umugome, kandi umugabo w'ahangaha ashobora kuba yamugirana. Ngira ngo abonye ko bagize ubwoba, ndetse nabo bari kwibaza ukuntu biri bwaze kuba byagerekera Isimbi. Agira ngo ko ari kuvuga ati: "Isimbi yavuye ahangaha akagenda, ko tubizi neza yuko ashobora kuba byagenda bine, ko tubizi neza yuko uriya mugabo ari mubi cyane, ko uriya mugabo, umugabo we ko tuzi neza yuko ari mubi, waretse Isimbi akavanga akagenda?" Ese biraza kuba byagenda gute? Kango bita Isimbi nawe yavuze ati: "Ni mwebwe muryango mfite, n'ahandi hantu najya, nta hantu mfite ko kuba najya, ahubwo ngomba kuba naguma ahangaha, ubundi nkabana namwe mu bibi no mu byiza, ndetse nkabasha kuba nakwihangana ibizaba byose, nkabasha kuba nagira uko mbigenza." Ese bizagenda gute? Umugabo w'ahangaha ameze gute, ko turi kubona ko bagize ubwoba, ndetse bafite ubwoba ukuntu bizagendekera Isimbi? Ese bizagenda gute? Kanga muri kubona ko ibintu bitoshye, ko muri kubona ko ngo bita Isimbi nawe akomeje kugenda ahura n'ibigeragezo byinshi byinshi. Noneho bizabasha kuba byagenda gute muri ino filime Inzira y'Umusaraba? Dore ko muri kubona ko ngo bita Isimbi nawe yaratangiye kugenda amenyerana muri runo rugo, ndetse Isimbi yaratangiye kugenda amenyerana n'abantu baho. Gusa muri kubona ko ngaho bita Isimbi agiye kuba yagenda. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari umuntu, ndetse kagiye kuza ari umuntu, kandi mugiye kubona ko ngo bita Emile nawe agiye kuba yakira, kandi Emile agiye kuba yajya kwihora kuri Are. Emile agiye kuba yaha isomo Are. Ese bizagenda gute, ko twabonye ko ngo bita Anita? Anita nawe ari kwa muganga, ko twabonye kwanga bita Anita yaguye muri koma. Ese Anita azabasha kuba yakanguka? Ese Anita nakanguka bizanyina gute? Kanga Anita azi neza, azi yuko Emile yapfuye, kandi twamaje no kubona kwanga bita Are nawe yizeye yuko Emile yapfuye. Ese biraza kuba byajya gute ahangaha bita Are namara kumenya yuko Emile atapfuye? None namara kumenya yuko Emile akiri muzima, biraza kuba byagenda bite? Ndabizi ko nawe ufite amatsiko, nawe uri kwibaza ukuntu bizagenda umunsi Are yamenye yuko Emile atapfuye, ndetse umunsi Are yamenye yuko Emile ahubwo ashaka kuba yakwihora cyane, ko navuga ko Emile namara gukanguka azahita aza kwihora, ndetse Emile azaza gushaka Anita ahantu hose ari. Ese noneho bizabasha kuba byagenda bite? Kanga ari benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi muri kubaza ukuntu bizagenda mu gace kagiye kuza, dore ko ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Mwabashe no kubona ko ahangaha bita Iribagiza nawe akomeje kwibaza uko biraza kuba byagenda cyane, yuko ahangaha atangiye kubona ko Cyusa atangiye kumwanga, kandi Iribagiza atangiye kubona ko Cyusa atakimukunda. Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Sylvie yabajije Iribagiza ati: "Ese hagati yawe na Cyusa, kuva waba impumyi, nta kintu kigeze kibamo? Cyusa aracyagukunda nk'uko byahoze?" Gusa wabonye ko ahangaha bita Iribagiza yabwiye Sylvie ati: "Nta kibazo cyabayemo, ahubwo Cyusa aracyankunda nka mbere." Ese noneho bizagenda gute, ko twamajije kubona ko ahangaha bita Cyusa atagikunda Iribagiza? Bizagenda gute? Ndabizi ko amatsiko ari menshi, kandi nawe ukomeje kwibaza ukuntu bigiye kugenda. Gusa ugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba bigiye igihe cyane, ndetse benshi mufite amatsiko, ndetse benshi muri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, dore ko nababwira ko nta mvura idahita, kandi mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kugaragaramo ari ibintu bidasanzwe, dore ko ari benshi muba mufite amatsiko, ndetse ari benshi bamwibajije ese bizagenda gute, bizarangira gute? Gusa mugiye kubona yuko ahangaha bita Cyusa nawe agiye kuba yakwishyura cyane, yuko navuga ko ahangaha bita Iribagiza agiye kuba yahumuka, kandi Iribagiza agiye kuba yabona umuti cyane, ko dogiteri agiye kuba yazanira umuti Iribagiza, dogiteri agiye kuba yazana umuti wundi, Iribagiza akabasha kuba yahumuka. Ese bizagenda gute umunsi ahangaha bita Cyusa yabonye Iribagiza yahumutse, kandi twamaze kubona ko Cyusa atagikunda Iribagiza, kandi Cyusa atangiye kuba yakwiteretera abandi bakobwa? Ese bizagenda gute noneho akangaha ibintu bigiye kuba byaryoshye cyane, ko twamaze kubona ko bita mama Iribagiza yabwiye Cyusa ati: "Nuramuka ubabaje umwana wanjye, nawe uzaba ugiye mu banzi banjye, ndetse uzaba ushaka kuba waba umwanzi wanjye." Cyane yuko ahangaha bita mama Iribagiza mwabonaga ko yabivugaga yarakaye, ndetse mama Iribagiza yabivuze areba Cyusa, namubwira ati: "Nuramuka ubabaje umwana wanjye, uzahita ujya mu banzi banjye." Gusa nkamubonye ko Cyusa abwiye mama Iribagiza ati: "Ntabwo nzigera mbabaza umwana we, ntabwo nzigera mbabaza Iribagiza, kuko ndamukunda cyane." Gusa turabizi neza yuko Cyusa atagikunda Iribagiza, ndetse Cyusa yatangiye gutereta abandi bakobwa. Ese bizagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, ndetse nawe ukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagera cyane, yuko twamaze kubona ko ngo bita Fisto nawe yamaze guhabwa amafaranga menshi, ndetse Fisto bamaze kumuha amafaranga menshi kugira ngo abashe kuba yakwica Iribagiza. Agira ngo njye kwa ngo bita Iribagiza yabwiye Fisto ati: "Ese wa muganga wavuze ko uzamvura amaso, uzahana tuyuzahana ngo tubashe kuba twagiye ubundi amvure amaso?" Gusa wabonye ko ngo bita Fisto nawe yahise abwira Iribagiza ati: "Arahari, ariko ninkujyana ntuzagire umuntu ubwira, ntuzabibwire Cyusa ko ngiye kuba nakujyanayo, kubera ko Cyusa ndabizi neza yuko yangira nawe, kandi ndabizi ko Cyusa ashobora kuba yankubita, kuko wabonye ibintu yankoreye cyagiye, wabonye wumvishe ibintu yankoreye, ngo wumvishe imigeri yankubise." Ese bizagenda gute kango bita Fisto ashaka kuba yatwara Iribagiza, ubundi Iribagiza bakamwica? Aha twabonye ko Rugemwe ndetse na Fabiola bamaze gupanga uburyo Iribagiza bagomba kuba bamushimuta cyangwa bakamwica, kugira ngo Iribagiza atazagira ikintu avuga mu rukiko, cyane ko Iribagiza azi ibintu byinshi, ndetse Iribagiza azi ibintu byinshi Rugemwe yagiye akora, ndetse afite n'ibimenyetso byatuma Rugemwe abasha kuba yafungwa. Ese noneho bizagenda gute kango bita Rugemwe nawe ubwoba bwamwishe, ndetse Rugemwa yapanze kuba yakwica mama Iribagiza? Bizagenda gute? Ese kwa Tekereza umugabo w'inshuti yawe magara wizeraga cyane usanze aryamana n'umugore wawe, wabyitwaramo ute? Reka ijoro riba wariraye. Kamanzi yahaye karibu Sikoti mu rugo rwe atazi ko yinjije ikirura. Kubera rero kubura umwanya kwa Kamanzi, biza kurangira Sikoti akoze ibara. Wirwa wibaranza, wigira uko Ese ushaka. amaherezo azaba ayahe? Wabyukiye wundi mbese kugira ngo ugeze amasaha utarateka? Sikoti na Kamanzi ndetse n'umugore we. Umugabo nubaha, dukorana buri munsi, ibihe byose. Ibyabo bizarangira gute? Kurikira filime Icyuho cy'Urukundo, wirebere uko bizagenda. Icyo ntashidikanyaho ni uko uzayikunda. Filime Icyuho cy'Urukundo uzayisanga kuri YouTube channel yitwa Empire Screen. Izasohoka kuwa kane w'iki cyumweru. Ibuka gukora subscribe kugira ngo uzabashe kuyibona mu ba mbere. Ese nawe wizeye yuko Emile bwaze kuba yakira? Niba jya muri comment tubwire ati: "Amen, amen, Emile ari bwaze kuba yaba muzima, kandi Emile ari bwaze kuba byagenda neza, ubundi yongere akire, ubundi abashe kuba yajya gushaka Anita." Ese Emile azongera guhura na Anita? Ese ko tubonye ko ahangaho bita arari gupanga kuba yasezerana na Anita ari kwa muganga, biraza kuba byagenda bite? Byinshi ufite amatsiko ndetse n'ibindi uri kwibaza byose, ngiye kubona nakubwira, kandi ngiye kubona kumara amatsiko, ndetse ngiye kubona nakubwira ibigiye kuba byakora icyo byose muri ino filime Inzira n'Umusaba, ko ndabizi ko ari benshi mwasigaye amatsiko, ndetse mwasigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ahangaha none ngiye kuba nabwira ibigiye kuba. byakurikiyeho byose muri ino filime. Inzira musaba ko muri kubona yuko ahangaha ibintu bitoroshye, kandi muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byagurana cyane cyane yuko bwamashije kubona ko ngo bita Emile atangiye gukugwamo isasu, gusa abantu bari kumukuramo isasu ntabwo babyize. Ngira ngo ko ari abashumba bari kumukuramo isasu. Ese biraza kuba byagenda gute? Biraza kuba byarangira akize? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe usigaye wibaza ni koko nimba koko Emile ari bwaze kuba yakira. Gusa ugiye kubona yuko ahangaha bita Emile agiye gukira, kandi agiye kuba yajya kwihora, ndetse agiye no kuba yaha ari isomo, ndetse agiye kuba yakwereka ari ku bintu yakoze yibeshyaga cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanka muri kubona ko Iribagiza nawe ari mu mazi abira, kandi Iribagiza ibintu bitoroshye, ko muri kubona ko ngo bita Iribagiza ashobora kuba yanakwicwa. Bigiye kuba byagenda bite? Ngira ngo mubonye ko ahangaha bita Fisto bamaje kumuha ikiraka, ndetse Fisto bamuha ikiraka cyo kuba yakwica Iribagiza, ubundi bakamuha amafaranga. Ese noneho ahangaha Fisto ari bwaze kuba yabikora? Gusa mwabonye ko ahangaha bita Fisto ibitekerezo byamubanye byinshi, ndetse Fisto yabuze icyo akora n'icyo areka. Ngira ngo uri kubona ko ahangaha bita Fisto ari kuvuga ati: "Imana ifashe simbikore, ntabwo nshaka gukomeza kumvira Fabiola." Ese noneho Fisto ari bwaze kuba yabasha kwica Iribagiza, kuba twabonye ko bamuhaye amafaranga menshi, kandi bamubwiye yuko namwica bari bwaze kuba bayamurekera? Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kugenda. Gusa ugiye kubona yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi ugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, dore ko ari benshi muhora mwibaza koko nimba ino filime izarangira. Gusa mugiye kubona yuko ahangaha noneho ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse ibintu bigiye kugaragaramo ari ibintu bidasanzwe cyane, dore ko ahangaha mwamajije kubona ko Iribagiza yabaye impumyi kandi Iribagiza atareba. Ese noneho bizagenda gute, ko twamajije no kubona ko Cyusa atagikunda Iribagiza, ndetse Cyusa atangiye kwitiretera abandi bakobwa? Ese noneho bizagenda gute ahangaha? Iribagiza azabigenza gute? Iribagiza azabyakira gute? Cyane yuko navuga ko Cyusa ari gukora ikosa rikomeye cyane, ndetse Cyusa ari kurenga ku gihango yagiranye na Iribagiza. Nyangwa uzi amagambo Iribagiza Cyusa yabwiye Iribagiza, amubwira ati: "Nzakuba hafi, kuba utareba ningiye uzakubera amaso." Gusa muri kubona ko ngo bita Cyusa atangiye kugenda ahaga Iribagiza, ndetse Cyusa adashaka no kuba yavugisha Iribagiza, ku buryo atifuza no kuba yagendana nawe mu muhanda. Ese bizagenda gute? Mbere ko dukomeza rero, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Cyusa, ko muri kubona ko ibintu Cyusa ari gukora atari byo, kandi ndabizi ko ari benshi muri kubabazwa n'amagambo Cyusa ari kugenda abwira Iribagiza, kuko muri kubona ko ibintu ahangaha Cyusa ari gukora ari ibintu bibi cyane, kandi Cyusa ari kugenda ahemukira Iribagiza, cyane yuko Iribagiza yabaye impande ya Cyusa mu gihe Cyusa yari ari mu byago. Ngira ngo ubonye ko Iribagiza yamubaye hafi, ndetse Iribagiza yamuhaye buri kimwe cyose yari akeneye. Gusa muri kubona ko ngo bita Cyusa we ari kumujya kure, ndetse Cyusa atangiye kwiteretera abandi bakobwa. Ese bizagenda gute? Iribagiza nahumuka bizagenda gute? Ese nawe uri kwibaza yuko Iribagiza ashobora kuba yahumuka? Gusa mugiye kubona ko dogiteri agiye kuba yazana umuti, ubundi awuhe Iribagiza. Murabizi ko ibintu byose ndetse n'ibibazo byose bigenda bibaho, ndetse n'uburwayi bwose bugenda butera, ndetse n'ibintu byose Nyirantambara ndetse na Fabiola bagenda bategura, ngira ngo murabizi neza yuko dogiteri ari we uzana umuti, ndetse akaza akavura. Rero mugiye kubona ko dogiteri agiye kuba yashaka umuti, wundi azanire Iribagiza, ubundi Iribagize abashe kuba yahumuka, Iribagiza yongere arebe. Ese biraza kuba byagenda gute? Ese nawe wishimiye kubona Iribagiza yongeye kuba yahumuka? Wishimiye kubona Iribagiza yongeye kureba? Ese nahumuka azabasha kuba yababara Cyusa? Azabasha kuba yaha imbabazi Cyusa? Dore ko muri kubona ko Cyusa ari guhemuka kandi cyane, kandi Cyusa atangiye kugaragaza imico mibi cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Agace kagiye gukurikiraho karaza kuba kameze gute? Kangaha ibintu bigiye kuba byagenda no kangaha muri kubona ko bita Rugemwa nawe ubwoba bwamutashye, ko muri kubona kangaha bita Rugemwa ubwoba bwamwishe. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Kangaha muri kubona ko Rugemwa afite ubwoba, ndetse Rugemwa afite ubwoba bwo kuba yagira mu rukiko, cyane ko Rugemwa azi neza ko ibyaha byose bari kumurega bimufata, kandi azi neza ko ibyaha byose bari kumurega biraza kuba byamuhama. Rero muri kubona kangaha bita Rugemwa afite ubwoba bwo kuba yajya mu rukiko, kandi ubwoba bwamutashye. Uri kubona kangaha ari gupanga imipango yo kuba yafata Iribagiza, ubundi akamushimuta, kugira ngo Iribagiza atazabasha kuba yaza kugira icyo avuga mu rukiko. Ese bizagenda gute? Kangaha na Fabiola nawe ubwoba bwamwishe, ndetse na Fabiola nawe ari kwibaza uko biraza kuba byagenda, cyane yuko ahangaha Fabiola adashaka kuba yajyana na Rugemwa mu rukiko. Muri kubona ko Fabiola afite ubwoba, ndetse Fabiola akomeje kumanika amaboko avuga ati: "Nimba ugiye mu rukiko, uraza kuba wagenda wenyine, kuko sinshaka ko nanjye bamfunga," cyane ko navuga ko ibintu byose byagiye bibangana, avuga ko ari Fabiola mastermind, ndetse Fabiola byo ari we wagiye ubitegura, ndetse ibikorwa bibi byose ndetse n'ubugome bwose mwabonye ko ari Fabiola wagenda gutanga igitekerezo cy'ukuntu babigenza. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Rugemwa nagira mu rukiko ibyo biraza kuba byagenda gute? Ese urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira, kugira ngo utwereke ko nawe wifuza yuko Rugemwa yakatirwa imyaka, ndetse Rugemwa yakatirwa ugwa burundu muri gereza, kuko muri kubona ko ahangaha Rugemwa nta kizere, kandi mwabonye ko Rugemwa nta kintu kizima kimwe, mwabonye ko Rugemwa ari umugome mubi cyane, cyane ko mama Iribagiza yabwiye Rugemwa ati: "Nzakora uko ushoboye uhanirwe ibyaha byose wakoze, kandi mfite umuhungu wanjye w'umupolisi azakwereka yuko nta bintu by'imikino." Ese noneho bizagenda gute? Kanga mama Iribagiza twabonye ko yarakaye, ko twabonye ko mama Iribagiza afite umujinya, ndetse afite ashaka no kuba yakwerora kuri Rugemwa. Biraza. Biraza kuba byagera gute nibagera mu rukiko, ko twabonye ko Rugemwa afite abatangabuhamya bavuga yuko ibyo bamushinja byose atabikoze? Biraza kuba byagenda gute? Ese noneho dogiteri ko yavuze ko afite ibimenyetso byashinja Rugemwa paka Rugemwa afunzwe, biraza kuba byagenda gute? Biraza kuba byaragira gute Rugemwa nagera mu rukiko? Ndabizi ko amatsiko ari menshi kandi nawe ukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana aho iryoshye cyane, kandi ibyo benshi mwifuza ndetse n'ibyo benshi mukomeje kugenda mwibaza mugiye gutangira gusobanukirwa, kandi mugiye kuba mwabona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda, ndetse mugiye kubona ko Fabiola ndetse na Rugemwa bagiye kuba bajyanwa muri gereza ndetse na Nyantambara. Ese uri kuva bakwiye kuba bakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urebye ubugome bwose ndetse n'ubwicanyi bagiye bakora, urumva Rugemwa ndetse na Fabiola ndetse na Nyantambara bakwiye kuba bakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira kugira ngo twereke ko nawe wifuza yuko Rugemwa ibyo byose birangira, kandi Rugemwa ahanirwe ibyaha byose yakoze, kuko murabizi neza yuko Rugemwa ari umunyabyaha mubi cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko twabonye ko ahangaha ubu bita Anita ameze nabi, ko twabonye ko Anita ari kuri bombori, Anita ari kwa muganga? Ese Anita ari bwaze kuba yabasha gukira? Anita ari bwaze kuba yakira? Ese nakira azongera ahure na Emile? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe uri kwibaza ukuntu bizagenda kugira ngo Anita yongere guhura na Emile, cyane ko mwamaze kubona ko ahangaha bita Are yamaze gufata umwanzuro wo kuzafata Anita, ubundi bagasezerana mu murenge, ku buryo Anita atazigera abyanga, kandi Anita azaba ari no kwa muganga ameze nabi. Ese bizagenda gute Ari nasezerana Anita? Bizabasha kuba byakunda, ko twabonye ko ahangaha bita arashaka kuba yatanga ruswa? Gusa twabonye ko ahangaha bita Fabien ndetse na Rugemwa kumva aratanga, ashaka kuba yatanga ruswa byabateye ubwoba, ndetse batangiye kuvuga ati nimba ari ibyo ugiye kuba wajyamo uzabagwe yifashe cyane, ko ahangaha navuga ko Fabien ndetse na Rugemwa bafite ubwoba, ndetse n'ibyaha bafite nabwo batari babikiruka, none bakaba bashaka kwishora mu bindi byaha byo gutanga ruswa. Ngira ngo babonye ko ahangaha bita Fabien we yahise amanika amaboko akavuga ati nimba ari ibyo ngibyo ngiye mbivuyemo, manitse amaboko. Ese noneho biraza kuba byanyana gute? Imipango ya Are bwaze kuba yakunda, dore ko ahangaha navuga ko na Are nawe polisi igiye gutangira kumuhiga, ndetse Are nawe ibyo bigiye kuba byajya hanze, ndetse ibya Are byose bigiye kuba byagaragara. Polisi igiye gutangira gushaka umuntu wakoresheje imbunda ubundi akica umuntu akeneye. Ko navuga ko ahangaha bita Are yari afite gahunda yo kuba yakwica Emile ndetse na Anita, gusa wabonye ko ahangaha bita Emile byagenze neza, ndetse Imana yabashije kuba yakinga akaboko, ku buryo ahangaha muri kubona ko hari icyizere yuko Emile ashobora kuba yakira, ndetse hari icyizere yuko Emile ashobora kuba yakongera kubyuka, ubundi akaba muzima, akabasha kuba yajya kuba yashaka uburyo yongera kuba yakwiyubaka. Ese Emile azongera kuba yahura na Anita? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe uri kwibaza ku kuntu bizagenda kugira ngo bongere guhura. Gusa mugiye kubona yuko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya ku murongo, kandi benshi mufite amatsiko, ndetse benshi muzi ukuntu bigiye kugenda. Ndabizi ko amatsiko agiye kuba yashira, kandi mugiye kubona yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda neza cyane. Mwamaze no kubona ko ahangaha uwo bita Kamarade akomeje gushakisha Emile, ndetse Kamarade yirutse imisozi n'ibibaya, ndetse akomeje kugenda abaza abayisi n'abagenzi, babaza ati uyu muntu ntawe mwaba mwarabonye? Gusa mwabonye ko bari kumuhakana, bamubwira ko batigeze banamubona ndetse batanamuzi. Ese bizagera gute? Kamarade azabasha kuba yahura na Emile? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe wasigaye wibaza ukuntu biraza kuba byagenda kugira ngo babashe kuba bahura, cyane ko mwabonye ko bita Kamarade yahangayitse cyane. Kamarade afite ubwoba, ndetse Kamarade ari kwibaza ukuntu byagendekeye Emile ndetse na Anita. Gusa ntabwo azi yuko Emile ndetse na Anita ibintu byageze nabi, ntabwo azi yuko umuvandimwe we Emile ashobora kuba yanapfa, ntabwo azi yuko umuvandimwe we Emile ameze nabi cyane, ntabwo azi yuko ibintu bitoroshye. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Biraza kuba byarangira gute? Nawe ko mbizi yuko amatsiko ari menshi cyane, nawe ukaba uri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, kandi igiye kuba yagera iryoshye cyane, kandi navuga ko ahangaha bita Emile nawe agiye kuba yakora agashya, kandi Emile agiye kuba yatungura Are. Ese arari bwaze kuba yabyitwaramo gute nabona Emile atarapfuye, nabona Emile akiri muzima, ari bwaze kuba yabigenza gute? Mbere ko dukomeza, nagira ngo nawe wandike ngo amen, amen, kugira ngo twereke ko nawe wizeye Imana, kandi wizeye ko Imana izakora ibitangaza, ubundi Emile akongera kuba yahura na Anita, bakongera kwikundana, kuko mwabonye ko bakundana cyane. Kandi wabonye ko ahangaha bita Anita yabwiye Emile ati ikintu kizadutandukanya hagati yanjye nawe ni urupfu, nta kindi kintu kizabasha kuba cyadutandukanya. Bivuze ngo rero nibwo Are yakora iki, nubwo Are yasezerana na Anita, n'ubundi Anita abonye uko atoroka Are, ntabwo azigera yemera kubana na Are, azajya gushaka ukuntu abana na Emile. Ese bazongera guhura? Ese bazongera guhura ubundi bongere kwikundana, ko twabonye ko ahangaha bita Are nawe yarihaze, kandi arashaka kuba yakora uko ashoboye kose kugira ngo Emile abashe kuba yapfa, ubundi abashe kuba yatsindira Anita? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe uri kubaza ukuntu bizagenda, ndetse muri kubona ko ari ibintu bidashoboka cyane. Ese bizagenda gute? Gusa kubera Imana bizashoboka. Nagira ngo nawe ujye muri comment ubashe kuba wakwandikamo amen, amen, kugira ngo twereke ko wizeye Imana kandi wizeye yuko ibintu bizagenda neza cyane.